Turabakiriye mu kiganiro The Barbara Show, ikiganiro gihuza urubyiruko n'abakuru kugira ngo bigire hamwe ibintu byinshi bifashishije ingero zitandukanye ubuzima bwabo buhinduke. Uyu munsi rero tukiri mu kwezi kwa cumi, ukwezi kwahariwe ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se mental health, by'umwihariko cumi z'ukwakira ni itariki zo kwizihiza umunsi mukuru mpuzamahanga w'ubuzima bwo mu mutwe. Ni muri urwo rwego rero twakiriye kuri The Show umuntu ukunze gukora ubuvugizi cyane ku bijyanye na mental health cyangwa se ubuzima bwo mu mutwe. Turi kumwe na Laure Iyaga. Karibu Laure Iyaga. Yes, Laure Iyaga akaba kuriye umuryango cyangwa se ikigo benshi muzi nka Sana Initiative. Sana Initiative ikora ubuvugizi ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, gutinyura abantu cyangwa se kubaha icyizere mu kumenya ibijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, indwara z'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se indwara zifata mu mutwe nimba ariko nabyita, ndetse n'uburyo umuntu yashaka ubufasha. Muri uku kwezi rero turakomeza kugira ibiganiro bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Duhaye ikaze Laure kugira ngo tuganire. Laure, turishimye cyane kuba turi kumwe nawe. Yes. Mfite amatsiko yo kumenya Sana Initiative yavuye. Sana Initiative yavuye mu bintu bigiye bitandukanye, ariko wenda ijambo bwaryo Sana. Sana, yes. Turuka ku nshinga gusana. Ariko nanone rikava no kuri sinzi niba nayita, sinzi uko nayita, nabyita mu Kinyarwanda, ariko ku isanamitima. Ni ukuvuga ngo si ugusana gusa bisana urugo cyangwa se bisana byubaka itafari ku rindi, ariko n'isanamitima ni uburyo bwo guherekeza abantu, kwigisha abantu, ndetse no gukora ku buryo abantu bumva akamaro ko ubuzima bwo mu mutwe, cyane ko udafite ubuzima bwiza bwo mu mutwe udafite ubuzima bwuzuye. Voilà. Hanyuma rero yaturutse urebye ijya kuhitanya natangiye ku buzima mpereye mu buzima bwanjye bwite. Ibyo nabonaga iba mu buzima bwanjye bwite, guca muri depression, guca muri anxiété, guca malheureusement ntabwo turagira amagambo ahari afatika mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Njya numva bamwe babyita agahinda, agahinda gakabije, amagambo agenda ntekereza ko tugenda tuyakoraho gahoro gahoro, ariko ni parcours yanjye y'ubuzima kubona ibyo abanyarwanda baciyemo bitewe na Jenoside yakorewe Abatutsi 1994, gukura nyuma yaho Jenoside yabaye ndi mu wa kabiri primaire. Jenoside yabaye uri mu Rwanda? Oya, ntabwo nari ndi mu Rwanda, twe twahunze mu 1991, ariko tugaruka mu kwa munani 1994 Jenoside ikimara guhagarikwa. Rero urumva ni tukaruka tuza muri Kigali, yijimye ahantu hose, hijimye nta buzima burimo nk'uko wabivuga. U Rwanda rero nari narasize imyaka itatu yari yarabanjirije muri imaje y'umwana sirwo nagarutse nsanga. Hanyuma rero ndibuka dusubira mu ishuri ngira ngo ari trimestre ya kabiri, icyo gihe tugenda turiga, noneho hari umwana ntabwo ndi umuvuga amazina, we yabaye umugabo yubatse urugo afite abana be, yanyicaraga impande, ari umwana w'umuhungu twicaranaga turi inshuti cyane, ariko bari baramutemye mu mutwe. Ngira ngo imaje ya mbere y'icyo Jenoside cyari cyo njye kuri njye yari ukubona umwana mugenzi wanjye tungana imyaka batemye mu mutwe. Sinshobore kubihuza neza kuko sinari impari, nagize amahirwe yo kuba nta yindi mu Rwanda. Ariko nyuma yaho noneho ukajya ku muhanda bagutumye kuri butike kugura umugati, ugasanga hari umuntu udafite amaguru, ugasanga hari umuntu icyo gihe hari hakiri ukibona bakajurite cyane mu mujyi, mu muhanda ahantu hose. Ndetse n'ibyishimo nari nsanzwe nzi ku ishuri sibyo nagarutse nsanga. Yego. Ni ukuvuga ngo uvuye mu kindi gihugu, twabaga i Burundi, twabaga i Bujumbura, yego, ugasanga wakinaga n'abandi bana, hari resence, nubwo bwose uzi ko uri umunyarwanda n'iki utari mu gihugu cyawe comme tel,
ukagaruka ugasanga abana mwigana hari aho batemye mu mutwe hari aho bageze bate hari aba bigunze ndibuka rero uwo mwana icyo gihe ari ikintu yigeze kuvuga icyo gihe kiramarka cyane aravuga ngo ubuse nzaba umugabo mwari mufite imyaka ingahe umunani 94 irangiye twafite imyaka umunani wow atubu kuko nzaba umugabo nange kuko bari barishe se bari barishe vandimwe be bari yumvaga nyinze yo desespoir so nange nzaba umuntu icyo gero sinzi cya impamvu wenda niya nakaba kazabaho niki bakizabaho naramwegereye cyane tukumishuti pe tukaje duhora na mungana gutyo ku myaka tungana gutyo ariko nkumva ni nka musaza wanjye ngomba kwegera ngomba kuba hafi numva atazaba umuntu ngo nanye ntari nzi muri yo langage y'umwana icyo bisobanuye ariko kamwe numvaga kandi ari ikintu ki nari mfite imfura mu rugo ari ka kantu k'imfura ko kumva kamwe mugomba kwita ku bandi utozwa kwita ku bandi ukiri muto yego ubwo rero uretse ibyo byo ku ishuri n'ibyo by'ubuzima usanga na sanga nari nsanze cyangwa bwari buhari icyo gihe d'ailleurs ababyeyi banjye nabo bari bamaze gutandukana kugaruka mu Rwanda umaze gutanduka ababyeyi banjye bamaze gutandukana uyimfura mu muryango ku myaka 8-9 uhise ufata responsabilite z'umuntu mukuru voilà ubwana bwawe bugasa naho bucikirijwe hagati hanyuma ibintu byinshi bigatangira rero kwipakira ahantu nyuma rero nyuma muri adolescence na nyuma adolescence nza gucamo depression ikabije agahinda kenshi utekereza ko gashobora kuba karavuye mu buto bwawe muri ya myaka wahuye n'ibintu byinshi ntekereza ko ari combination y'ibintu byinshi buriya ibintu byose ducamo ntabwo tugeze kuba tuganiranira mu gihe gishize tuganira ukuntu tufata analogy ya eponge yumutse neza uvuye kugura muri boutique ukayitereka impande ya lavabo ukahogereza ibintu ukigendera ujwe agaruka ahogereza ibintu ukigendera ariko ntuyikoreho y'amazi akajya atarukiraho gusa nyuma y'icyumweru nujya uzajya kureba ubone harimo harajojoba iruhande rwa eponge nujya kuyiterura ngo ujye kugira ikamure cyangwa ugire gute izajojoba kurushaho ariko si y'amazi atarukiraho inshuro ya mbere wogeje ikiyiko kimwe na accumulation y'ibintu byinshi byagiye byinjira byinshi ngo rimwe na rimwe haba harimo wenda n'ibyo bimwe tujya tuvuga muri mu buzima bwo mu mutwe n'ubundi bya biva kuri generation bijya kuri generation ibihererekanwa kuva kuri ku babyeyi bijya ku bana no kuva ku bana bijya kuva ku baro bana no kazabyara bakagutyo gutyo hari ibyo ngibyo hari ibyo ubona muri environment yawe hari ibiri ni purement scientifique bijyanye ni n'uburyo umuntu akoze ama hormone atari balance ama ibintu byinshi ndetse wajya muri buzima bwa gikristo hakazamo n'ibiri spirituel so buriya ubuzima bwacu muri rusange harimo le scientifique le social et le spirituel twabishaka tutabishaka byose bihurira hamwe nza kugira inda rwara cyane wari mu Rwanda tujye nayo naragarutse mu Rwanda okay mu 2016 yego ndarwara cyane ndwara ulcère gastrique ngira igifu ariko gifitemo ibibazo byinshi gifitemo hazamo ibisebe mu gifu indani akagira gutesa un peu ndarwara mara nk'amezi abiri n'igice ndi mu buriri bedridden nta kintu nshobora gukora ntarya nta byose no gukorera ibintu byose ariko yari ya depression byari bya bintu byose byagiye binikoranya bihindukamo icyo twita psychosomatic bihindukamo uburwayi bwo mu mubiri noneho muri physique so mu gihe wari urwaye ese wari uzi ko ufite agahinda gasaze icyo gihe nagize amahirwe ko kumva no gusoma nkiri muto ko kugerageza gusobanukirwa ibijyanye na psychologie muri rusange ibijyanye na nuko umuntu ateye ni interesa cyane kuri nanone bitewe kugahinda ugenda ubona abantu bafite ukura akubona iwanyu mu rugo akubona mu bana b'inshuti zawe mukina akawugira bitewe na nuko ukura n'ibyo ugenda ubona
nakubona muri environment n'ibindi n'ibindi nakomezaga kwiyinteresa cyane kuri ese bigenda bite kuki hari abantu bona agahinda ariyo eta iri normal kuri noneho umwana ukuriye mu Rwanda rwa nyuma ya genocide aho abantu benshi bafite ibikomere bitandukanye ababuza ababyeyi babo babuza abana babo ababuza inshuti n'ibindi bitandukanye kwiyubaka icyo gihe ntibyari ababyeyi bavuga ati tujyashyira abana mu ishuri bagira icyo barya bagire aho barara niyo yari priority icyo gihe kwari ukwiyubaka kwari ukurera abandi turaza kubiganira nyuma uko dukomeza ariko sana yaturutse muri iyo period cyane kuba narasomye narabyumvise kuba n'umuntu wita ku bantu cyane muri rusange nkunda abantu cyane ngira umutwaro w'abantu nkunda gufasha abantu kubegera kubaba hafi ariko no kwibaza ngo ese hejuru yo kubegera n'ikindi cyakorwa kugira ngo uyu muntu nawe ashobore kugira icyo yimarira kiri sustainable mu buzima bwe donc voilà maze gukira rero ariko mu burwayi bwanjye j'ai vite compris que nari mfite ikibazo kandi kitari gukemurwa cyane n'imiti y'igifu n'amahirwe nagize aho hantu mpakuye gusobanukirwa ko hari indwara nyinshi turwara mu mubiri tukibaza ko ari iz'umubiri ariko ntabwo ari iz'umubiri ziva mu marangamutima akomeretse yego hari abantu uzumva kubwira wenda nk'abantu banyuze muri trauma ikabije akakubwira ko ahorana umutwe udakira w'uruhande rumwe urugero cyangwa ko atagasinzira ariko ntasinzira kubera ko kubera ayo marangamutima iyo migraine afite ni bya bintu ya eponge yuzuranye hanyuma itangira kujojoba rero ntabwo jojoba ahandi hantu mu mubiri wacu kuko dukozwe na byombi dukozwe na le mental et le physique kuko ngo byose biruzuzanye kandi niwagira physique nzima udafite mental nzima ntabwo wagira mental nzima le physique nayo ibikeneye kuba nzima donc voilà sana ivukira muri ubwo burwayi mu buzima bwawe ivukira mu buzima bwanjye ariko mu kuvukira mu buzima bwanjye mu kujya gushaka ufasha ukavuga ariko noneho ndajyahe ndabibwira icyo cyo ndaza kukikubaza yes ndajyahe ndivuriza ntabwo ufite isoni zo kuvuga ngo ibi bintu ndwaye cyangwa amarangamutima yanjye kuko ndabizi ko tugira icyo kibazo ndabizi ko tutajya twivuza uburwayi bwo mu mutwe hari stigma hari isoni hari ni nabyo turimo turaganiraho ni nabyo uku kwezi kwa cumi kwibandaho ni gute icyo kintu cy'isoni kiva wowe byagenze gute uri mutoya urangije kwiga uri successful wateye imbere ni gute ujya kwivuza ibijyanye n'uburwayi bwo mu mutwe cyane cyane ko tubyita gusara cyane cyane ko twumva ko abasazi bajya indera hari akato yes kandi gakabije ndetse niyo ugiye kureba muri langage yacu mu buryo tuvuga ibintu ururimi tubikoresha mu migani yacu ya kinyarwanda agahinda k'inkoko kamenywa n'inke yatoyemo hari imigani myinshi mu kinyarwanda ikubwira ko ibyawe bimira ndetse n'amarira y'umugabo atemba ajya mu nda ntayagaragaza iyo warize ntibigaragara ubwo umuntu w'umugabo cyane umuntu malheureusement umuntu arapfusha akabura uwe mukajya kumushyingura bakakubaza ngo ese abana bari bameze cyangwa se akana ke yari ameze ati ngo yari akomeye kubera ko utamubonye arira ese ubundi gukomera ni ukutarira ese biba nyuma y'uko ubitse ibyo bintu byose ntunarire cyangwa ayo marangamutima ntuyemerere kuzamuka bisohoka nabi cyane sana rero ni nacyo mu bintu bishinzwe cyane ni ukurwanya ako kato kubera ko warumbajije ngo nabigenje urangije kwiga uzi ubwenge wenda nk'uko ubivuze niko abantu bavuga ati umuntu w'umuyitarekitori nkawe wagenda ukajya gushaka umuntu muganira ariko mu by'ukuri buri wese akenera umuntu aganira nawe
Njye uko nabyitwayemo ngira ngo amahirwe nagize ni uko nabisobanukiwe mbere nabisobanukiwe vuba cyane cyane ko n'akato burya ibintu duha akato byinshi byo tudasobanukiwe kuko iyo udafite information zihagije ku kintu hari undi muntu wakikubwiye nabi cyangwa se hari uburyo hari imyumvire ikizengurutse ugera ukavuga ngo bino bintu uko biri kose si ibyo wacu reka tuzabe tureba ntago nta soko ku rumumvise ajya gushaka umwo baganira nta wiwacu numvise ajya muri ibyo ariko ugiye kureba u Rwanda natwe ubwacu abanyarwanda twahoranye abajyanama niyo mpamvu tugira inshuti magara niyo mpamvu abantu banywanaga twahoze tugira ibiganiro twarataramaga umukobwa yabaga agiye gushyingirwa ba nyirasenge baramwicaraza bakamugira inama bakambwira ati rero bigenda bitya umuhungu yabaga agiye kujya ku rugamba baramubwiraga bati kwitabara bamubwiraga ati rero umusore bizagenda gutya na gutya ubwo izo nama twarazihoranye yego ndetse niyo migoroba yo gutarama no gusangira no kuganira yahozeho abantu bakanywana abantu bakahinduka bavandimwe twari ntacyo bapfana malheureusement turi muri société uyu munsi iri materialiste sinabibi ariko hari byinshi bitubuza hari byinshi bidukumiramo ukavuga ngo noneho cyane ko twanyuze mu bintu bituma dutikizere mu kiremwa muntu mu buryo bukabije hari ikintu wavuze nabonye mu Rwanda hari genocide yakorewe abatutsi yego ifite ibikomere byayo byihari yego hari amateka y'abanyarwanda hari abavuye hanze bafite ibikomere nabo byabo bitigeze bivugwaho bitigeze biganirwaho kubera imibereho itandukanye babayemo kubera injustice cyangwa se akarengane yego noneho baratahutse bahasanze abarokotse genocide yakorewe abatutsi hari abakoze genocide yakorewe abatutsi n'imiryango yabo n'abana nyakubahwa perezida wa repubulika niwe wavuze ngo ni nko kuyobora igihugu kiri traumatize abanyarwanda bose bari traumatize hanyuma bose bati tugiye gutera imbere tugiye kuva muri uyu mwijima ibindi tuzaba tubyigaho nyuma nibaza ko twiteye ikinya none twamaze gutera imbere ikinya kirimo kiradushiramo mu buryo bumwe cyangwa ubundi kubera ko nk'iyo ndeba imiryango dufite imibereho y'imiryango iriho ibikomere biri mu miryango uyu munsi iyo ugiye kubikurikirana usanga bifite imizi ku tuntu twinshi turi kuri ibyo bintu yego havuga nti harageze ko dutangira kugira ibiganiro bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe n'ubuzima muri rusange kugira ngo n'iterambere turimo turagenda tuganaho kandi ryiza rishimishije tuzawubashe kurisigasira turi abantu ndetse n'abana bacu bazabashe kuba tuzaba twarabaraze icyo kintu cy'ubuzima buzira umuze nk'uko bajya bavuga uravuze ngo nabigenje nte ariko ntara wenda nkomoreje ku byo waruvuze abanyarwanda mu bintu byinshi batakaje umuryango nyarwanda wose mu bintu byinshi watakaje harimo n'icyizere trust kwizera ntabwo twabuze abantu gusa ariko twanatakaje iki kwizerana niyo mpamvu niyo urumuje ngo nagiye he nabigenje nte no gushaka umuntu uguherekeza muri urwo rugendo kuko turwita urugendo it's a journey biragoye kuko ugiye nko kureba mu muryango nyarwanda nanone usanga uzi kwa kanaka no kwa kanaka bazi kwa kanaka w'inshuti yawe twese turaziranye hari ukuntu twese turi mu sosiyete tuziranye yes noneho wagaruramo ya aspe yo gutakaza icyizere kuvuga ngo none se ninjya kubwira Barbara ko ari inshuti ko umubyeyi wa Barbara inshuti y'umubyeyi wanjye twarakuranye turi inshuti barumuna be twariganye twarakuranye ubuse biraza kugenda gute ndaza gusa ndabisanga mu rugo mbere ntarava na hano
ariko kimwe mu bintu tugomba nanone dukangurira abantu kumva no gusobanukirwa nuko abantu bakora muri muri gahunda y'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se gufasha abandi guherekeza abandi kujya inama gusana imitima n'abantu kimwe mu bintu by'ingenzi biga kurusha ibindi kandi bagomba gukurikiza kurusha ibindi ni ukubika ibanga buriya mushobora kuganira mushobora kuvuga nibyo muvugana ariko ibyo mwavuganiye ha hantu hari specifique ntagashobora kugenda ngo ajye kubivuga yagiye akabivuga ubwo aba yatatiriye igihago cy'ubuganga cy'ibyo agomba gukora ntabwo aba ari aba yatakaje ethique professionnelle ariko njyewe ntabwo nagize experience mbi nashatse umuntu turaganira mari igihe muri therapy ariko nanjye niga gushaka tools zimfasha ibikoresho bimufasha no kuvuga ngo iyo akamaro dayore ko kisana mitima ko kujya kuganira umuntu ugufasha kuwerekeza muri urwo rugendo nuko kugira ngo iriya aguhe ibikoresho bitandukanye uzakomeza ukoresha ntabwo ari ukugira ngo uzaheraho ngaho ujye uhoruza umudepandeho muganire bitarangira ahubwo arakubwira ngo se hano bimeze gutya ubona wabigenza ute hanyuma nawe kuko ubuzima bwawe uba ubuzi neza ari wowe uba utuyemo ukavuga ngo gishobora kudakunda ariko nkoze iki ndabizi neza ko byagenda neza ukaba noneho ugafata iyo tooling ugashyira muri toolbox cyangwa se muri cya kigega cyawe cy'ibikoresho bitandukanye ugendana birafasha rero birafasha kuko buriya twese yaba umuto yaba umwana yaba umukuru dukenera umuntu twumva okay ubuzima bwo mu mutwe ni ibiganiro no kubona ubuzima bundi ntabwo ari ugusara oya ntabwo ari ugusara muri iyo sense yo kuvuga ngo umuntu wese ujya kureba umujyanama w'ubuzima cyangwa se umuntu herekeza mu rugendo rw'ubuzima yarasaze ni iby'abasaze n'iby'abazungu oya ubuzima bwo mu mutwe burimo inkuza amaparti menshi sibyo nkuko nayivuze kare hari ibiri purement scientifique bikenera ko medical d'ailleurs bikenera ko uvurwa n'imiti yes ariko kuvurwa n'imiti nabyo ntibisobanuye ko wasaze yego hari ibikenerwa ko uvurwa mu kiganiro ibiganiro waramuze umuntu ukumva imyaka n'imyaniko nta kintu gitera agahinda wirekurira nta kintu gitera agahinda kurusha kubura umuntu ukumva gutsitara ukabura ukubwira ngo mpore kwitsamura ukabura ukubwira ngo urakire rega ni ibyo ngibyo noneho ubijyanye muri iyo aspect iri personnel cyangwa iyo mu buzima bwawe bw'indani bwimbitse utabwira abandi benshi ukenera umuntu ukubwira ngo mpore mu buryo butandukanye gusa abantu bagomba kunyumva none muri kategori zitandukanye niba umuntu wenda tufate no mu buryo bwo kuvura nk'indwara zisanzwe umuntu uvuwe ufite grippe ibicurane bamuha imiti sibyo ariko urwego rwo kurwara ariho ntirungana n'urwaye malariya ntirungana n'urwaye wenda tugikomeje muri ntuzi imwe ntirungana n'urwaye asima ntirungana n'urwaye bronchite ntirungana n'urwaye kanseri gutyo hari ibiri kronike bisaba umuti uzahoraho kandi nabwo bitari neseserema ubusazi hari ibiza twese tugira dayari twese turabigira twese hari igihe ugera ukamwiruka ukubwira ngo ya ufite burana ni we ukeneye kuruhuka hanyuma bikaba byakwimanifesta muri giripe ariko atari giripe urwaye nta kintu rwose ntuheruka nta virusi ushobora kuba warwaye nayo ariko umubiri ukarekwa ukaryama iminsi ibiri giripe ikagukubita cyangwa ikindi hari ibiri psychosomatike hari ibisaba imiti hari n'ibisaba ikiganiro gisanzwe nk'uko nawe ujya kuganira n'inshuti yawe magara ukumva uraruhutse ariko hakaba n'abavuga ati ngewe nganiriye mba numva ahubwo nakoze amahano mba numva
sinkwiye kuvuga nishyize hanze ibyanjye nabivuze ni nayo mpamvu no muri terapi ubwayo biba byiza terapi iba igira akamaro igira resulta nziza iyo ubashije kugira icyizere ko ni rapport ugirana n'uwo muntu ugufasha kugendana muri urwo rugendo rw'ubuzima bisaba rero ko mwizera bisaba ko nawe akushyira abasha kugufatira hold the space abasha kwica akamwanya ko ukurikije urugendo sana initiative imaze kugira ni bihe ubona mumaze kugeraho ni izihe mbogamizi mwagiye muhura nazo imbogamizi wenda sindi buzivugeho cyane kuko nta nubwo ari nyinshi dutangira sana twumvise vuba cyane yuko igikuru si ukubwira abantu ngo mujye kwivuza cyangwa kubwira abantu ngo mufite ibibazo cyangwa kubwira abantu ngo terapi ibingibi biriya ibiriya icya mbere cyari ukubwira abantu ngo se ibintu turabyumva cyari gukora ubuvugizi cyari inyigisho bakushaka tukavuga ngo ese ubuzima bwo mutwe ubundi ni iki ese byane turi duha akato ubundi turabisobanukiwe twahereye rero mu gukora ibiganiro kuri Kigali Public Library ku maradiyo atandukanye mu miryango nyarwanda igiye itandukanye hirya no hino uko twagendaga tubishobora ariko bikaba ari icya mbere no kwigisha kugira ngo umuntu namara gusobanukirwa ibyo ari byo ntabwo ari ubiha akato ahubwo aricara agenda avuga atari ko ubundi buri ko nanjye ubundi bishobora kuba bindeba hanyuma agaruka kuba atari ko se ibintu uko nasanze bimeze gutya na gutya nanjye bishobora kuba bindeba nihe najya kugira ngo mbone ubufasha noneho tukamugida mu kujya aho yajya kubona ubufasha kandi aho ngaho harahari henshi cyane murafasha abantu kumenya aho bakura ubufasha mbere y'uko ariko babanje gusobanukirwa ibi bintu ni ibiki ese ibi bintu ni ubusazi ese ko ndi kwitotomba nabuze aho nataye ko nguma nibagirwa ko nguma ndwara umutwe cyo kwa muganga bakabona nta kintu ndwaye voila ese byaba ese nanjye naba nasaze usanga ntabwo umuntu ntabwo yasaze ni muzima cyane ahubwo hari ibindi bihari akeneye kwitaho mbere rero amaze gusobanukirwa ibyo byose nibwo noneho anamenya ngo ubufasha akeneye ni ubuhe ntabwo wajya gushaka ibikoresho byo kubaka inzu utaramenya inzu ugiye kubaka iyo ariyo ndakumva cyane ibyiza bamaze kugeraho rero ibyiza tumaze kugeraho ni uko mu myaka itatu tumaze dukora tumaze kugera ku bantu barenga 16,000 yego mu buryo butandukanye muri Kigali mu gihugu cyose muri Kigali n'umuhengero okay kuvuga ngo ku biganiro bigenda biba ku maradiyo atandukanye kuri izo panel discussions wenda ubu ngubu turi mu gihe cy'iyi epidemi ya coronavirus ntidushobora kwicara hamwe kubera social distancing n'ibiki kuba abantu bake muri ingendo zitemewe nta zitari ngombwa ntabwo zemewe ariko icyo gihe bigishoboka umwaka umwishize umeza ngashitse kugeza ku myaka itatu ishize abantu twabashije kugeraho kugeza mu ntangiriro z'uyu mwaka banganaga gutyo imyumvire irahinduka nyambaga naho abantu tugira ibiganiro bitandukanye imyumvire navuga ko ihinduka nanone kubera gusobanukirwa kubera ko babanje kwigishwa kuko twabanje kwigishwa ase ntago twabanje ubukangurambaga twabanje kwigisha ntago twahutiye tuvuga ngo ariko ikintu kibazo muragikemura mute oya twahereye mu kwigisha ibyo rero birafasha kandi bimaze kugira resulta nziza cyane cyane ku rubyiruko kuko turi noneho mu isi aho information tuyigenda na mufuka ukuramo telefone yawe ugashaka search engine ujyaho yaba google yaba izindi hanyuma ukabihuza n'ibyo wumvise muri sana baganira kuri Kigali Public Library cyangwa kuri radio cyangwa ukavuga ngomba kubaza noneho bano bantu aho nakura umuntu umfasha bitewe rero n'aho umuntu ari nanone tukagira amahirwe yo kugira leta ikora muri sensi y'uko
ahantu hose ukeneye ubufasha bw'ubuzima bwo mu mutwe urabubona mu kigo cya RBC bafite system bafite protocol bafite policy bafite ibintu byose wakenera kandi noneho n'abaganga ababyize babihuguriwemo bari ku ma district hospitals yose mu Rwanda ibitaro byose by'akarere bifite umujyanama cyangwa se umuntu ufasha mu isana mitima wabyize wize clinical psychology cyangwa nibindi ufite mutuelle de santé yawe ushobora kujya kureba ibitaro by'akarere cyangwa ku isana de santé zimwe na zimwe niba atari zose nazo ngira ngo wenda ushobora kuba zimaze kuba zose ugasanga yo umujyanama w'ubuzima ugufasha mu bibazo by'ubuzima bwo mu mutwe usubije ibibazo ntarabaza okay ikindi nshaka ko tugaruke kuri stigma kandi stigma yacu nayo ishingiye ku bintu byinshi ishingiye ku muco ishingiye ku mvugo zacu ishingiye ku bintu byinshi ariko uko iminsi igenda itambuka turabona ko bikenewe ko abantu bashaka ubwo buvuzi cyane cyane ko leta yashyizeho uburyo bworohereza abantu bose kugeza ku muntu ufite kuri ufite mutuelle de santé ashobora kujya kwivuza batinyuke bate dutinyuke dute kujya gushaka rero ubwo buvuzi gutinyuka nyeka ko ikintu bagomba kumva cya mbere nuko iyo urwaye ibicurane yego nta ujya kubikwivuriza niwe ujya kwa muganga ukivuza ukabyivuza cyangwa se ukajya mu karima kawe k'igikoni ukashakamo muravumba ukavuguta ukivura ibyo bicurane ariko niba hari uburyo bujyanye n'igihe tugezemo buhari iruhande rwawe ukaba umaze gusobanukirwa ko kugira ngo ugire ubuzima bwuzuye ugomba kuba ubuzima bwawe bwo mu mutwe bugenda neza ndetse n'ubwo mubiri busanzwe buri fizike nabwo bugenda neza icyo gihe urahaguruka uvuga ngo kandi ukaba umaze no kumenya ko uwo waganira nawe wese adafite uburenganzira bwo kuvuga ibintu wamubwiye bwo kujya kuganiriza undi muntu ibintu wamubwiye kuko ikintu cya mbere ni ibanga icyo gihe nkeka ko gutinyuka deja etape ya mbere ni ukumenya ko aho kujya harahari aho gushakira ubufasha harahari uri buganire nawe abaye atari umuntu ufite ibanga yabihanirwa n'amategeko yego hari amategeko amuhana ndetse nawe hari amategeko akurengera yego hanyuma icya gatatu ni uko ugomba kumenya ko twese uko tungana muri inosi upfa kubukira imwe muntu ubuzima bwo mu mutwe burakureba kandi ufite ukeneye gusa ko uba buzima iteka yes dusoza ndashaka kubaza ikibazo ndi busabe ko wifashisha ingero zifatika ikibazo kijyanye n'icyizere cy'ejo hazaza mu banyarwanda nyuma y'ibikomere bitandukanye dufite iby'amateka yacu ibyabaye muri iki gihugu imikurire itandukanye imiryango yahuye n'ibibazo ibyo byose n'ibikomere abantu bagiye bahura nabyo ukurikije inararibonye umaze kugira dufite icyizere cy'ejo hazaza ku bijyanye n'uburwayi bwo mu mutwe n'ubuvuzi n'ubuzima bwiza bwo mu mutwe cyane icyizere kirahari cyane cyane ko iyo ugiye nko kureba mu rubyiruko cyane narwo ejo hazaza niko turimo tunavugira cyane batangiye kubyumva no kubisobanukirwa yes ndetse ugeze kuvuga karura uravuga ngo twagiye mu byo twiteye ikinya tujya mu kwiyubaka tujya mu gukora cyane ni na byiza abana niyo mpamvu twe twabashije kwiga niyo mpamvu abana babashije kujya ku mashuri niyo mpamvu natwe abana turera uyu munsi bajya mu mashuri bagashobora kwiga ufite n'u Rwanda rufite n'uwo mutekano n'iki ariko iyo uganiriye n'abasaza b'imyaka 60 70 ndetse n'abatangiye gukura muri za 50 na aca akakubwira ngo ari kuzi ko burya nanjye bino bintu bimaze imyaka 40 ingahe bishobora kuba nanjye byarangizeho ingaruka kuko ubu ngubu wenda ari muri retraite ngeze mu zabukuru kinya gitangiye gushiramo ko ntakirukanka yego yego aca akavuga ati ariko bana ba uzi ko mukuye namwe kwiyitaho uzi ko ibintu bishobora kuba nagiranyize ingaruka uzi ko nshobora kuba narababereye umubyeyi umeze gutya na gutya na gutya kubera ingaruka za biriya bintu
urumva icyizere rero kirahari kandi kinini hatangiye kubaho awareness kumenya kubaho awareness hatangiye kubaho gufunguka ndetse noneho abantu baranabiganira kimwe mu bintu twagerageje gukora tugitangira no gukora ku buryo iba bitaba tabu itaba suje cyangwa ikiganiro rikirazira bitaje bya bintu muganira mu gikari oya ubu ngubu ahantu wicara muri bus ugiye ku kazi cyangwa se ugiye mu mirimo yawe isanzwe yindi ugiye aho ugiye kumva impande y'abantu baraganira ngo ariko rero berekanga ubuzima bwacu bwo mu mutwe nabwo bukeneye wajya mu ishuri mu kigo cy'amashuri ugasanga bashyizeho umuntu bafite preferences d'études de discipline ariko hariho n'undi muntu ufasha abana kwisobanukirwa kumenya identity kumenya uko bitwara behavior change n'ibindi wajya mu kazi ugasanga umuntu ushinzwe abakozi human resource manager cyangwa iki afite uburyo yita ku mibereho n'ubuzima bw'abantu akorana nabo rimwe na rimwe akabashakira umuntu uza kubaganiriza muri sana turabikora bakadusaba ko tuzawuganiriza abantu mu kazi n'ibindi uvuga ngo icyizere rero kirahari kandi ni kinini ikindi kandi mu mashuri uko igihe gishira niko abantu biga bino bintu biga psychologie clinique biga psychiatrie bagenda biyongera baba benshi ni ukuvuga ngo uko no gukenera iyo service biziyongera n'abazaba babifitemo ubumenyi bazaba nabo baramaze kuba benshi bahagije ku buryo bashobora no gutanga iyo service neza ku buryo udategereza wenda kuvuga ngo ugiye ku bitaro by'akarere ushobora kujya kuri clinic iri impande yawe nawe ugasanga hari umuntu yes urakoze cyane watumye dutekereza ku bintu byinshi bijyanye no kwivuza gutinyuka ndetse unaduha n'amakuru yuko abantu bashobora no kujya ku bitaro bitandukanye by'akarere centre de sante bakabona ubuvuzi turagushimiye ku bw'umwanya wawe tunabwira abadukurikiye uyu mwanya ushobora kuba udukurikiye kuri Isibo TV ushobora kuba udukurikiye kuri YouTube channel cyangwa kuri Instagram cyangwa kuri Facebook tubashishikariza kwiyitaho ndumva bigaruka ku ijambo kwiyitaho kwimenya gufata akanya ukavuga uti ese ndababaye ese ni iki cyane kubabara ese kuki mbabaye igihe kirekire ese kuki ndwaye umutwe udakira ese kuki nsepfura ntibishire nk'uko Laure yabivuze ushobora kuba urwara igifu kitari igifu gifite ibindi bintu bivuye ku marangamutima yawe tukaba rero tugushishikariza kwiyitaho kwimenya no gushaka ubufasha mu gihe turi mu kwezi ko kuzirikana ubuzima bwiza bwo mu mutwe ntibigarukire ku kwezi kwa cumi ahubwo uhore wiyitaho uhore wimenya aho uri aho utuye umuryango wawe nimba wubatse uwo mwashakanye cyangwa se nimba ari n'abana ugire kumenya ko hariho ubuzima bwo mu mutwe kandi ukeneye kwitabwaho turagushimiye cyane tugushimiye ko wakurikiye ikiganiro The Barber Show ukomeze uryoherwe n'ama episode kandi tugusaba ngo ukore subscribe kuri YouTube ya The Barber Show urakoze cyane mana igumugisha urakoze gukurikira ikiganiro The Barber Show nimba ukibonye kuri YouTube The Barber Show kora subscribe ujye ukomeza kubona amakuru n'ibindi biganiro byinshi bikomeza kuza nimba udukurikira kuri Facebook nimba udukurikira kuri Instagram ukomeze udukurikire turakwishimiye cyane no kuri Twitter muzajya mukomeza kubona amakuru ndetse ntimukasibe kureba iki kiganiro ku Isibo TV turabashimiye rero ku mwanya wanyu mwaduhaye Imana ibahe umugisha.